Hey guys, welcome back to the channel. Ni Mwiza. Uyu munsi ndagarutse mbazaniye igice cya kabiri cya Ngunda. Anyways, ntabatindiye nkuko mubizi. Let's get into the video. Tangire dusome. Ngunda igice cya kabiri. Ngunda abaho. Aba iciro ry'imigani. Abiciro ry'imigani rimwe amaze iciro ry'imigani no kuvuga yuko arazwi cyangwa no kuvuga yuko azwi, no kuvuga yuko bamuvuga, no kuvuga yuko ahora mu magambo y'abantu. Anyways, rimwe amaze guhaga ariyumvira ati, aratekereza ati, hariya ngo mu Rwanda nta muntu wahwanye nanjye kurya. You know it. Emwe ni koko. So he does know it. Dore nawe ibi biryo byose maze mu mwanya muto nyamara byatetswe mu minsi 6. Ariko gusa rubanda no kundenganya, barandenganya. Njya rimwe gusa mu cyumweru. Ariko bo bakarya kenshi buri munsi, kandi nta muntu n'umwe twahiga mu guhinga cyangwa kubasha indi mirimo. Yego ndarya, ariko uko ndya ni nako nkora. Ubwo sindi igisambo uko bamvuga, ahubwo ndi umugabo. Igihangange ndetse ndi umugabo, igihangange ndetse kandi gaye umenya Ruganzu yahingishije. Ese cyatumye tantumira ni igiki? Henga muhime nge kumuvumba. Noneho Ngunda aragenda no kwa Ruganzu. Ngunda gahorana amashyo n'ingoma nyagasani, umva ikinzanye nyagasani. Nje kubaramutsa no kubafunguza. Numvise yuko mwahingishije, nyoberwa icyababujije kundarika, kandi nzi ko nta muntu n'umwe wandusha guhinga. Ibyo nyagasani ntacyo bitwaye, mupfe kumvumbya. So ari kubabwira, araje ari kubasuhuza. Badena avuga n'ikimuzanya, nje kubafunguza. Aravuga ati n'ubundi agashira ararikocora. Aravuga ati murabizi yuko mudusha abandi bose guhinga, ariko mwahingishije ntimwantumira. Ko nta kibazo, ubundi kinzanye kwari ukubavumbya. Ntacyo bitwaye, bura naho ikindi gihe, ariko no munsi nje kuvumba. Ruganzu aramusubiza, koko nanjye sinza uko byandenzeho ntibyakurenzeho. Ndakuzi kuri ubu wahamaze wafatiyeho n'ahandi. So ariko agreeing ko Ngunda ahinga cyane na vuba, ariko se nene kubona inzoga ziguhagije inda yawe niyiziye. So noneho amuhereza n'impamvu atamutumiye. Aravuga ati, impamvu ntagutumiye ntabwo ari urundi rwango, ni uko iyo nda yawe ntashobora kuyuzuza. Ntabwo nari kubona iyo nzoga zihagije, ntabwo nari kubona ibyo nkuzimanira yibaye nagutumiye. Ndetse n'ubu ubanza ntari bubone ni izo kumvumbyaho ngo mbone nizihaza abahinzi banjye. None haramubwiye abaye honest kuri, aravuga ati, tuzinza inda yawe, nta kuntu naguhereza ibyo nageneye abahinzi banjye. Ntabwo nakuvumbya nindangiza ngo mbone izo mpereza abandi, kubera abo ntabwo nakwiteguye. Kandi I'm telling the truth. Ngunda, nanjye sinaguhemukira, reka kumvumbya, apfa kunsogongeza gusa nigendere. Nzaba nza kuvumba ikindi gihe, cyangwa se uzanyitumirira. Ntuza Ngunda nawe aravuga ati, kubera yaje afite gahunda, aravuga byo kumvumbya nta kibazo.
nawe ndabyumva nanjye ndiyiziho gatoya aho kugira ngo mvumbye nsogongeza tugongeza noneho igihe uzantumira nyine nanjye nzaba mpari cyangwa nzagaruka ikindi gihe mwanyiteguye aho ngaho nta rwavuga ngo yango byemeye Ruganzu Ngunda se ningusogongeza ko nzi isogongera ryawe ntuzinogozamo abahinzi banjye bagaheba ngaho nibajye kukwereka ariko uramenye noneho main concern yiwe ari kuvuga ati yego kuvumbya nabikwangiye uvuze gusogongera ariko ni gute nagusogongeza kandi nzi isogongera ryawe nzi itama ryawe ariko kubera nta kuntu yamuhanakanira atamwimye aramubwira ngo ngaho genda bakurebere ngaho genda nyine bagira uko bakugenza ariko Ngunda attention Ngunda ndasogongera gusa mba nkuroga ndetse mfite urugendo iyo mungirira vuba nkareba uko natwara iri zuba aho ndaravuga ati don't worry no gusogongera gusa sarashimangira ko ari gusogongera gusa umunyanzoga ntumuzi Ruganzu umunyanzoga ntumuzi genda bagusogongeze ngiye kureba abahinzi none haravuga ati okay genda nyine nta kundi nabigenza Ngunda yewe shobuja arambwiye ngo sogongeza ahangaha ari kuvugisha ntuzi umunyanzoga unsogongeza niho umunyanzoga bose baramuzi nabumvaga ariko se ntuntamaze dore ushesha kanguye kumubwira ngo urakuze sibyo Stella bari gushimangira bya bindi byo kuvuga ati nda yawe please control yourself dore inzoga ngiziriya sinkugombye nkugenda mu nyuma ndi muri byinshi enda umuheha aramubwira ati urakuze uri umuntu ukuze uri umuntu nyine ntiwikoze isoni ngo uzimare gaho genda amuhereza n'umuheha wo kugira Ngunda aramusubiza oya wihorere nifitiye uwanjye ruvuna bataka uyu muheha twabonye last time nawukuye mu ishyamba nkawugendana mu ruhago kuko ntamenya gusomesha iyindi miheha naravuga ati listen I'm not new to this I'm true to this so byo kuvanga imiheha uwanjye mba mwifitiye uwanjye ndawugendana umunyanzoga nuko rero genda uri umuntu mukuru wibwira arongera aramushimangiza listen please control yourself uri umuntu mukuru ni ibintu byo bose bari kugira ari umunyanzoga ari na Ruganzu ni ibintu byose byo bombi bari kugira bari gushimangiza like please control yourself please control yourself anyways kadukomeze Ngunda amaze gusogongera kuri we agarutse Ngunda ko wijuse cyane ubigenjeje ute umuntu wese umunyanzoga aramubajije Ngunda navuye imuhira abagore banjye bamaze kungaburira kandi no gusogongera ndasogongeye ahubwo genda urebe none haravuze ati ntungire ikibazo ikimpagije ntabwo ari inzoga zanyu nuko navuye no mu rugo ndiye nkaba maze no gusogongera of course nsa nawe nijuse umunyanzoga yewe ndumva ibikoba binkuka ngiye kureba noneho like I'm not feeling it I don't trust you something is telling me ko wansize hanze so reka njye kureba Ngunda ari wenyine abanyanzoga baba nabapfa abanyanzoga baba bapfa aramututse ubundi yarasanzwe ayobewe imisogongere yanjye nawe wari usanzwe uzi imisogongere yawe yabaga yaza ahubwo tukajyana nsibye guhembuka ariko rero byibura nishakanyo Jesus umaze kuzimara none uravuze n'ubundi ntago bimpagije nikavuze nsibye guhembuka ariko rero byibura nishakanyota yisha inyota gusa ubwo Ruganzu yarebye yemera ko njya gusogongera
azirikana ko nta nzoga nyinshi afite, none he's blaming other people, ariko blaming abandi. Umva ko ndi umunyanda nini, ariyizi still self reflection. Umunyanda nini ntiyanga kugawa. Aravuze ati ndizi ko ndi umunyanda nini, kandi niziho ko urugayo rwo njye narusize inyuma, kandi simperutse sinakoze ukundi atambwiye. None aravuga ati n'ubundi bambwiye ngo njye gusogongera, nagiye nasogongeye uko nsogongera, ntabwo nifashe, ariko gusogongera aho nasogongeye kuba nazimaze ntabwo ari njye babiteye, nibo babiteye kuba banyemereye kujya gusogongera. The logic there disgusting. Yambwiye ngo nsogongere, nanjye nasogongeye sinyoye. Ubundi bwo buriya buyoga bubiri nibwo yarateze abahinzi. Abandi bahinzi ntabwo bameze nkayo Ngunda. Henga ndetse nigendere, sinashobora kumva imivumo y'abanyanzoga, twahubirana yanyica, kandi gakoko ndahemutse. Uriyizi urahemutse nyine. Nguriya arahindukiye, mbega umujinya afite. Emwe ndahemutse, emwe si uruda rwanjye rwananiye. So uriyizi yet ukora ibintu byose, ukora ibintu byose. Umunyanzoga ari wenyine kubera ngo ndamaze kugenda. Icyago yagiye aramaze, nanjye sinashakaga kurebana nawe. Bahungu se bigenze nte, amusize hanze. Ruganzu ndamubwira iki? Abahinzi nibahinguka ndabakwiza he? Ndamenya nihisha he? Arari inkoreye Ngunda. Ndahebye ntawizigira rubanda. Ruganzu ntagira umwaga, ariko rero ntabura kumbwira nabi. Birakwiye kandi ewe yirangayeho. Nimbona ko arakaye ndapfa kumusaba imbabazi, ahubwo izo nzoga nzazisubirizeho ubwanjye. Mana y'u Rwanda urampe gukira irya none. Mugabo asigaye ari gusenga ati Mana imfashe please, Mana imfashe please. Ruganzu mbe Ngunda, none ahubwo Ruganzu amaze kugenda ahuye Ngunda amaze kugenda ahuye na Ruganzu aramubwira mbe Ngunda, iyo nda yawe ko yafoye cyane aho ni amahoro. Ariko noresinga ko ntuza Ngunda hazi. Ngunda nyagasani ndasogongeye gusa. Still lying. None se nari kugira ukundi mutantegetse. I still blaming, ari gushiftinga blame, ari kuvuga ati nasogongeye gusa, kandi gusogongera kwanjye nukubera mwamyemereye gusogongera. Kumva so ntago ari njye uri mu mafuti. Ndetse ndabasezeraho kuko mfite ubwira. Nasize umugore wanjye aniha. Wasize umugore wawe ku igice, ndagira ngo njye kureba ko none yaba yaruhutse. Ruganzu nuko genda amahoro, ariko uramenye Ngunda ageze hirya. Nyagasani abimuhira nibamvuga nabi murangirire imbabazi. Noneho aravuze ati like a heads up. Amaze kwegera hirya ati hey, just so you know, nugarama urugo ugasanga babuze uko babigenza, please forgive me. Muzirikane ko inda yanjye yananiye. Whose problem is that? Ni yawe. Nasogongeye gusa, ariko ahari nakengesheje. Nibibabaza ahubwo nzariha. Ruganzu genda Rwiza, icyo ushaka kuvuga ndacyumva. Ahise amenya yuko inzoga bazimaze. Abahinzi banjye urabakoze kabisa. Ninsanga wazimaze umenye ko uzariha nkazo kabiri, kandi ntuzasubire kungarukira mu rugo. Amuciye iwe kureka ku munsi nagutumiye kumpa umubyizi
uza ukaba igihano cyawe. Noneho baturangiza batubwira ngo inda nini icura uwayihaye, inda ya Ngunda yacuze Ruganzu, uburana urubanza rw'inda ntatsinda kubera inda itegeka nyirayo. Nuko babivuga. Anyways, igice cya kabiri kikaba kirangiriye aho. Ngunda is shameless, but we already knew that. Anyways, cyari igice cya kabiri. Nababwira ati thank you so much for watching. Again, if you like this video, please like it, leave a comment down below of things you want to see, and n'icyo utekereza kuri Ngunda, and I'll see you guys in the next video. Bye.